don't want peace. I want problems always. Ariko nakumirwa, ibi noneho ni ibiki byaje mwari no shuri? None se sha, kubona naje gukina, naje kwiga nyine. Ego ku Mana yanjye, none se kuva ryari iri shuri ryarabaye ry'abasaza? Kuko urimo satani sha, ntabwo ari gusa, ahubwo hari ay'imizero. Ntabwo ndi umusaza wa kana. Iyo wavuze ngo uburezi kuri bose, hari ubwo bavuze ko ari abana gusa. Bavuze bose bashoboye gufata mu mutwe, ntabwo bavuze amarizembe ari mu gihe cy'izabukuru. Ubwo se wowe wafata iki? Imibare iri hano ngaha yahita ikumena umutwe. Ariko sha, nawe wishaka kwigira umunyabwenge cyane. Wabonye hehe umuntu uzi kubara amafaranga imibare imunanira? Yewe, aho ngaho wavuyemo. Wabonye hehe se imibare y'amafaranga ayihura n'imibare yo mu ishuri? Ubwije ukuri ko wowe n'iwanyu mutajya umuba. Turashize noneho. Nyine urabyumva, bitewe n'ubwenge nzi, inyuma yanjye hajya nk'abanyeshuri babiri gusa. Urumva rero naba ndi uwa mbere. Ariko umeze, ariko kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwonko bwinshi? Bite byawe? Yewe, none se warizembe, urumva utaniye n'umuntu wa nyuma? Ahubwo wowe ibintu ntabyishoboye, sohoka hanze ujye kwicuruza amakara. Wa mwana we rero wagize senga, ibyo bintu si byo nakoraga, nuko nyine umukozi wankoreraga yafataga abakiriya nabi, none bakaba barigendeye. None se iyo ushaka undi ugakomeza akazi kawe, ukareka kuza guta umwanya hano ngaha. None se shaka ko mufite ubugambo bwinshi, kandi nkaba mbona kwiga nawe byarakunaniye, wareka tukajyana nkaguha akazi ukajya uyacuruza, ko mbona usa nkayo kwakurura abakiriya benshi. Reka mbwire satani, reka mbwire nuza we, reka mbwire, ngenda kubwiye ngo satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibaha power, ibaha imbaraga.